Bene data turabasuhuje amahoro y'umwami Imana abane namwe mu izina rya Yesu Kristo. Kubera Imana nkwifurije kwakira ijambo ry'Imana neza, imbaraga Mwuka Wera ibigufashemo. Haleluya. Bigira isoko dusenge. Data wa twese uri hose icyarimwe, wuzuye urukundo rurenze urw'abakundanye ba mbere ku isi, wowe urabarusha ushimwe. Wuzuye impuhwe n'imbabazi zitarondoreka, ubisingirizwe El Shaddai. Ntuduhane, utubabarire, izina ryawe ryubahwe. Ku bwa Mwuka Wera w'isezerano, iri jambo ryawe ritwumvishe neza mu izina ry'umugiraneza Yesu Kristo. Amen. Yesu ashimwe. Hari ikintu cyangwa se ibintu bigenda bibaho ari ibibi ari ibyiza, ariko haba hari impamvu zabiteye. Murabyemera? Turi kuri insanganyamatsiko ya byose bigira isoko. Ibintu byose bigira aho bituruka, bigira imvano, bigira ahantu biva, bigira ikibitera. Niba ari ibibi hari icyabiteye, niba ari ibyiza hari ikibitera. Ukurikiranye rero hagiye habaho abahanga mu byo kwizera, abandi bakaba abahanga mu bindi, sibyo? Turakaba abahanga mu byo kwizera. Kuki ikintu cyahangayikishaga Yesu agahora abwira n'intumwa ze yitoreye ati kuko pe mubuze n'akangana n'ururo, mubuze n'akangana n'akabuto kazi, wari muzi ko mwategeka imisozi. Kandi icyo yaravuze ntabwo ari ubundi buryo wenda bw'ibitangaza by'ibigaragara ngo burategeka imisozi iveho, ahubwo ibintu byose by'imbogamizi bimeze nk'imisozi muri bo byari bikwiriye kuvaho rwose, kubera ko kantu kamwe gusa kitwa kwizera gutoya ndetse guto. Nasomye ijambo, hari ijambo ryamfashije muri bigira isoko nyine, hari ijambo ryaje kumfasha mu bintu ikora, mu bintu irema, mu bintu itegeka bikabaho. Yesaya 36 umurongo wa 11 hari aya magambo: kugira ngo mwonye muhage amashereka y'ibibahumuriza, muryoherwe mwishimire icyubahiro cyaho gihebuje. Kugira ngo mwonye muhage, kugira ngo mwonye kandi iyi Mana ntabwo iri kuvuga ibintu by'ibigaragara, ntabwo iri kuvuga amashereka asanzwe y'ababyeyi n'abana, ahubwo ngo hari ibintu dufitiye ngo tubasha konka, ngo tukanahaga, ngo tukagira umunezero, ngo tukishimira muri byo. Ubwo hari ukundi biremye, hari ukundi bihinduye, hari ikivuyeho, hari n'igishyizweho. Ibi bintu rero ni ubuntu bugeretse ku buntu, ni ibintu by'ubuntu bw'Imana, ibintu by'ubugingo. Buriya Yesu abwira abantu ngo nigiye bugingo, nigiye mutsima, nigiye mazi, bararya bakanywa bakijuta bakabivuga, uretse ko babura uko babivuga. Imana ishobora kukugenza ukuntu ukavuga uti we, bamwe bikorera amaboko, kandi gukorera amaboko ari n'ibintu bibi wenda ubigenzuye mu bisanzwe, ariko abandi bakamera nk'abavugishwa, bakamera ukumva ziratungutse, ukaririmba izo utatowemo, ukumva ari ukuntu byagenze, ukumva kiruhutsa. Byose bigira isoko, ntabwo upfa kubihumiraho gusa, ahubwo bifite ahantu byaturutse. Iyo nitegereje rero ibyanditswe ku Imana iturangira insinzi y'ibibazo byacu byose, kandi n'ubugingo tukabuhitana tukabujyana, byanze bikunze ntabwo Imana yigeze ihisha ibintu byayo. Ubushize twarebye ku bintu bijyanye n'urukundo rw'Imana. Imana ifite amasezerano y'agahozo nubwo umuntu yaba ari ruharwa, bitewe n'uko Imana igeze kumbwira ngo ntabwo Satani ari umwanzi wawe gusa, ahubwo ni n'umwanzi wanjye. Kiranyurabye. Ese mpamenyeri njye nzi ko Imana iri aho gutyo mu bumana bwayo, nyine umwanzi wanjye ni Satani, cyo koze nyenda agatatabaza imbere y'Imana ikagira ukuntu bigeze, ariko Imana ikiri kubintu nanjye ni umwanzi wanjye. Numvise tugiye kugendana, sawa rero ubwo Satani ari umwanzi wanjye akaba n'umwanzi wawe, twagendanye. Cyaramfashije na Imana iri kubyumva, nawe kigufashe. Ntabwo ari ukuvuga ngo Imana ngo iri yibereye ahantu, cyangwa se kuba Satani yaremeye umwana, kuba Satani yaremeye kiriya gikorwa kibi gishishanya umwana w'Imana agatanyagurika ku giti, ngo Imana, niyo mpamvu haje ubwira kabiri, ngo kugira ngo abantu batakanura bakagera ubwo barabukora bagirana kw'Imana isa nk'iyikingirije muri kiriya cy'ubwira kabiri. Mbese nayo hari uko byayigendekeye mu mutima wayo, kandi ariyo yabyemeye mu nama y'agakiza. Ibintu byakoze mu Mana, twaravutse tubisangaho, igikorwa cyagukorewe kugira ngo byibuze nawe nupfukamo ukarambura Imana wo kuvuta Imana, Satani ndamwanze n'ibye, ibyaha ndabyanze, uzajya uhita utabarwa. Harimo ifuhe ry'Imana, ntabwo yapfushije ubusa amaraso, ntabwo yapfushije umugabo muzima bamwamba
bamwambika ubusa babambe ku giti hagati y'isi n'ijuru ugira ngo ku Mana nayo ifite agahigirizo, ifite agahigirizo, ifite ifuhe, dufite ifuhe keretse ubyanze, keretse wowe ubyanze, kandi bigira isoko, bifite aho bituruka. Rero iyo wize urukundo rw'Imana ikunda umunyabyaha ukabituriza ko utari kose, wa mugani Mana nyifashirize, ukicira bugufi iranyomboka. Hari abazi ngo Imana yibereyo ni uguca imanza gusa n'ibiki byose ni ukureba ibi ni byiza. Wiki wize neza iki gitabo wasanga Imana irakunda kurenze abagukunda n'abukunda, iraturusha iramyabo. Tujye twiga Imana dutyo mu rukundo. Imana ikunda umunyabyaha w'inkozi y'ibibi, ndetse ntibabwira se ko byagenze keretse udatungukije agahanga, nubwo waba uri inkozi, keretse udatungukije iki agahanga, kubera gufuhira amaraso yamenetse. Ngo igitonyanga kimwe kirahagije ku kweza nkanswe uwapfuye akavamo umwuka. Njye sinzi gupfa ibyo ari byo, ariko yarapfuye umwuka barahamba, irabifuhira. Umva Yesu nawe ngo ntashaka ko hagira n'umwe urimbuka. Yego nyine bazamutera umugongo banabyange bwende bagire bate, ariko uzaza umugabo wavuze ngo uzaho sinshobora, sinahangara, nta mico ngira, sinangana, sinshobora kumwe kandi aje ukuri. Si ukumenya gusenga, si ukumenya gusoma, si ukumenya byinshi, n'igisambo kizize ibyo cyakoze. Mwanyumviriye Imana. Umuntu w'Imana umwe ajya ambwira ati Imana irakabya, yes, iragakabya, irakabya gukunda abanyabyaha ariko bashaka gukira. Ako kantu kugeza ubwo nuzize ubujura bwe amanitse ku giti byarangiye, kuko nawe yarutanze umuhanya aravuga ati ariko twebweho tuzize ibyo nta nubwo yasabye imbabazi, nta nubwo yanatuye, nta nubwo yize gute, ahubwo gusa kumenya uwo bari kumwe, uwo babambanwe, uwo ari we. Twe tuzize ibyo twakoze, ariko wewe nkawe rwose bakujijije iki? Ariko kigira kwizera kiravuga ngo uzanyiyibukire. Ako kantu ka uzanyiyibukire, uwari mu misumari karace, kuko n'ubundi yagiye aho ashaka abanyabyaha, none agize amahirwe araryumvise ry'umunyabyaha. Akantu ka uzanyiyibukire, nitugera mu ijuru muzanyibutse tumubaze zakira gisabo tari kubundi mu mutima we hari mwibiki. Uzanyibukire iriturutse kukwibuka, arapfuye urabona muramanitswe mugiye gupfa mwese, yari bukwibuke gute? Hari igihe kizadusubiza ati numvaga rwose ibyo namwumvise uyu mugabo nta by'urupfu, twe turabiziza ariko w'amaherezo azabaho. Uko kubaho rero niko yasunikiwe. Nawe yaramubwira ati umva Yesu nta nubwo yamubwira ati rero ngo no musubiremo iminsi 3 iki byose njye ndabwiraga intumwa, cyangwa ngo yamubwira ati umva turi bo kuki cyabyize kikabyikiriza bigira isoko. Iyo nize hari ijambo uwo twigiraho ni Yesu, hari ijambo rye rimfasha atwigisha kwizera. Iyo dusomye muri Yohana 11 mu gice cya 11 muraza gusanga ikintu gikomeye cyane gihari. Yesu yakeneye mu bantu arakibura, ahubwo ararira, bayoberwa ibimurijije, bagira ngo arijijwe n'ibiri kubariza. Bigira isoko, ibintu bigira aho bituruka, bigira ikibitera. Inzara ishobora gutera bikaba byaratewe n'izuba ryatsi, isoko y'iyo nzara, aho iyo nzara iturutse bikaba ari ibyo, cyangwa se akaba ari imvura yaguye nabi. Hari ikintu gitangaje, Yesu baramucunaguje, icyo akoze n'ubundi akagerageza uburyo bwose bwo kubafasha, ariko ntibabyumve neza, ariko ibyo batumvise turakabyumva. I Betaniya muzi uko byagenze kuri Lazaro, hari ijambo ryatungukije ngo data ndagushimiye kuko wanyumvise. Amen. Kandi ho hari imbaga y'abantu itizeye, kuko na Marita na Mariya ntabwo bari babyizeye, kuko n'ubundi nibo bamusanganizaga ijambo rivuga ngo yabaye wari hano umusaza wacu arwaye, ntabwo aba yarapfuye, turabyizereye ko wari bumukize. Ariko Yesu agashaka kuburiza indi ngazi, akababwira ati wari uzi ko ari igiye kuzuka n'ubugingo. Nubwo yaba umva unyizera, nubwo yaba yarapfuye, yewe Marita Mariya we azongera abeho. Ijambo nijye ubifite, ni ubugingo nijye, kuzuka nijye, urupfu wapi, ahubwo yabaye nyizeri. Uri bubone iki? Uri bubone ubwiza bw'Imana. Ni wizera yewe Marita, sinakubwiye niko handitswe. Aravuga ngo sinabikubwiye gusa kuki utari kunyumva.
ikintu kugira ngo twizere ibyo Imana ivuga bisa nk'ibinanirana tukagira hari ngo ni umuntu nyamara Imana ni Imana. Ku murongo wa 40 Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti ni wizere uri bubone ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana uribona urukundo uribona impuhwe z'Imana. Igikorwa cye kigiye gukorwa kigaragaza ubwiza bw'Imana. Nta nubwo kiri kugaragaza w'imbaraga z'Imana gusa zigiye kuzura. Kiri kugaragaza n'ubwiza bw'Imana bunazura n'abapfuye Satani agaseba bakongera bakabaho. Kandi iki gikorwa ni nacyo kibaho mu buryo bw'umwuka. Ntabwo tuzategereza ngo dupfe nka Lazaro, ahubwo n'uwapfuye mu buryo bw'umwuka, mu buryo bwa kamere imujuragiza, imbaraga z'Imana zimuturumburayo. Sinakubwiye ngo ni wize, sinabikubwiye. Urumva ko yari yahoze abibabwiye. Nakubwiye ngo ko tutari kunyumva. Hari hashize iminsi 4 nibwo mushiki wapfuye yavuze ati rwose yananutse, ntabwo turi se urajya kureba se ahubwo mukureho igitare. Niba nukaramaze mukureho igitare. Byabaye kubwitegeko ko baramaze kumugaragaza si umugabo si nukugira se komeye akajisho. Nta numwe muri abo ngabo nta numwe wizeraga ko igikorwa kiri bube nawe kizeraga. Icyo upfa no kwizera gusa ibyejo ntubibaze Imana irabifite gutyo. Icyo upfa nuko ntabwo mbizi niyo mucyumva rwose. Icyo upfa eka kandi Yesu horaga birati bose pe mwafite kwizera kuki mwagira gute. Yewe hari n'abamwirariyeho ngo tugere gute ngo rushundura ndi kuzizinga twaraye ijoro none nawe ngo none no kumanywa kandi koko baroba mu ijoro nibwo zifatwa nyinshi. None hari umugabo uhangaye ngo nibarobi. Wewe wabyizera se? Burahari gihe twaseka ba Petero nyamara twebwe tutari nabutinyuka no guhamagara ba Yohana ngo bazi. Twaraye turoba tubura n'igikeri none ukuvuga mu kwayamanywa yihango ngo tugire gute. Ariko gutumbira gukomeza kwitegereza uwo mugabo kuko nta kindi yavuze. Gukomeza ko mwitegereza agatari kubundi uyu uri kuvuga ninde. Haleluya. Petero akigarura mu buhobotse no mu narijya ariko bundi ni Yohana tuvuganye ni Toma. Uyu mugabo biyabindi asanzwe akora ariko ubwo ari wowe ubivuze. Tugiye kubikora Yohana urihe ngo mfashe. Urumva nibwo byose bigira iso. Ni ifi zigiye guturuka kuko avuze atavuze ntacyo. Atavuze bura rero ipfukamiye kubwira Imana ngo Mana wampaye iri sezerano karisubiramo. Ubu yibukije kandi tibagirwa. Ibyo ni ibikisi. Ubwo ni Ikinyarwanda nyine nta kundi byagenda. Ubu yibukije kandi itibagirwa. Ni wowe uba wibukije igitima cyawe nyine. Biba special. Mbese no kuvuga ngo iryo sezerano riba ryagutse muri ukagira ngo urayibukije naho riragutse urukurireba ugapfukamira iryo. Ibyejo ntubibaza Imana. Irabizi kubera gukunda cyane. Natangajwe n'isezerano yavuze ngo umva ngukunda urukundo ruhoraho rutagabanywa n'ibyo wakora. Cyare tutaje gusa. Ikongera ati ngewe ibyo nibwira kuri wowe ni byiza gusa. Ujye Satani twibwiraho ibibi gusa shaka kuduhitana. N'ubu nta n'umuntu uri hano abaratotsobye ariko urukundo rw'Imana nirwo tubeshejeho tukabona turaramutse tukabona turahumetse ariko n'ubundi Imana ishaka kugira ngo twinjire mu gipangu cyayo neza. Uko mwinjiye hano ku muntu w'Imana niko Imana igenda yinjiza abayo. Nuko ibikora nayo irabikorwa zikavuga ati mva icyo akoze ntabwo asunikiriza. Ahubwo muri Yohana 10:4 ndavuga ngo cyakoze zangezo kugira ngo Satani atandega gutwaza igitugu nzijya imbere. Izijya azijya imbere zikaza zihura zikajya zivuga ariko kubera ngo uzizi ijwi. Niba ari ikivugirizo kera tukiragira nyine hari ukuntu wakubitaga ikivugirizo zikizana. Abantu baragiye ntimubizi sibyo zikizana bakubita ikivugirizo sinzi ukuntu umenyerana nazo kubita ikivugirizo zikizana ukajya imbere. Ibyanditswe nasanze rwose na Yesu ntagahatiriza kubera ko hari impamvu wizana kuri Yesu. Uzajya ubitekerezaho. Nzi ko hano mwakize impfu nyinshi, nzi ko hano mwiyambaje mwahuye n'ibibazo ariko mukazahukayo musi mwe mukumva haraka nyamuneza kaje kongera ikakuvugurura ikanyura kayiraho tugahura n'ibibari bikombe ariko ukabageze mu misozi uzabitekerezaho uzajya wizana ntawe usunikirije pe. Nzijya imbere izanjye ziranzi zizijwi ryanjye nkubita ikivugirizo zikizana. Icyakoze nubwo zijya imbere ntaga zisiga. Umva urwo rukundo
ntabwo azisiga. Nizo amagambo akomeye avuga ko bijyanye n'ukuntu Imana ikurikirana umuntu wayo. Niba warigeze kwicara nka hano kumva iby'Imana biragukiriza cyangwa se ukumva ari ukuntu bikuryoheye, utwo tuntu twitwa ubugingo, ukumva ijambo ry'Imana kandi mu isi wenda afite ibindi bibaryohera, ariko ukumva tukavuga utari kuwamuka ni ukumva bibaye icyo kurya, ukumva ukuntu mu bugingo bigenze. Ako kabanga ugiranye n'Imana bizagakurikirana. Iyo umuntu agize apeti y'iby'Imana kumva hari ukuntu bimufashije, ako gapetira kazatuma n'ubundi uwo muntu akomeza kusonza kugira ngo ashake ibyo kurya. Bigira iso. Hari igihe umuntu yiyenza, mwose mujya mbabaze mu gitabo cy'umugenzi, hari igihe umuntu yiyenza cyangwa se iby'Imana akasa nk'ubishungeye, n'abashungera nabo ngo ntagira gute, reka da ntagabanga. Noneho kugeza ubwo uzumva akapeti kari buri umurwayi kwa muganga, hari igihe ashobora kubyanga byose, sibyo? Ashobora kubyanga byose, ariko yakumva bazanye utuntu turahumuye, utubuta aho ngaho, cyangwa se akumva uturyo turahumuye, akavuga ariko muzane ndebe ngerageze. Okay, sawa. Ariko biramunanira, hari ibiyiko nka bingahe yatamiye, ntabwo aba agipfuye. Niyo mpamvu rero muri bigira isoko bifite ahantu bituruka. Natwe tugomba kumenya ko iby'Imana niba ajya imbere tukamukurikira, hari ibyo dukwiye kumukurikiramo. Nasomye amagambo mu mahirwe n'Imana avuga ngo ntabwo ari ngombwa ngo turondore ijambo kuri Imana. Ireba ikintu gitugaritse umutima wawe kikitwa isengesho. Yesu ashimwe cyane. Biratangaje kuba Yesu avuze ngo data ndagushimiye kuko unyumvise, kandi nta jambo arabwira Lazaro. Navuze nti Yesu uzuriye kwizera, dukwiriye kukwigiraho. Mana ndagushimiye yuko icyo ngiye kukubwira ntarakivuga wanyumvise. Na Eliya niko yasenze i Karumeli. Ndagushimiye ko unyumvise. Hanyuma avuga ati kandi nanone nzi ko usanzwe unyumva, ibi bibereyeho kugira ngo abari hano babizere ko ari wowe wantu. Ntabwo aravugana na Lazaro, mva ibyo yibereyemo, ari kuganira ikiganiro na se. Ndagushimiye ko unyumvise, kandi nyine kugira ngo nyine arega no kugira ngo bakwizere, barakwanze bagize bate, kuko n'ubundi mu mwanya ibi yabivuze yahoze asuka amarira arira, bo bakagira ngo ari kurira nk'ibiri kubariza, ariko n'ubundi bakavuga ati dore uburyo yamukundaga, ariko yarizwaga nuko habuze umuntu wizera ko Lazaro yazuka. Ntabwo ari abo gusa, ubu hano Imana ishobora kubona rwose pe abantu batari kugerageza kwinjira aho bizerera ikintu Imana yavuze. Imana ishobora kubabona mwese habuze n'umwe wizera, cyangwa se ikabonamo umwe cyangwa se batatu tutazi, bakaba ari abantu bashobora kurirwana. Kandi kwizera ni intambara, kugira ngo nigane n'ijambo Imana yavuze urifate mu ijosi, uvuga ati nibyo yewe nibyo, nubwo hari imiyaga iri guhuha ariko nibyo, ugakomeza muri nibyo, hirya arazuka. Nyine ndi kubyumva, azazuka mu bazazuka. Icyo koze ntaba yapfuye, ari isikari yatari guteraho. Noneho biriza Yesu, noneho bagira ngo nibimurijije nk'uko yapfuye, ariko yabuze umuntu n'umwe wizera ko ari buzuke. Fere data we rata wanyumvise, bibereyeho kugira ngo nyine bizere watumye. Aregera igituro kinuka bakuyeho gitare, kuraho ibitaratura jya watura uhe Satani utwe, kuraho nyine umunuko utongore. Uzi iyo bigaruye ati ngo simbabarira, dore ibyo navuze, dore ibyo nakoze, byo gute, nyine kuraho igitare, pfukura utuze, nonese ko biri muri wowe, aho kugira ngo bizorosorwe n'ubwiza bwa Kristo agarutse, pfukura hakiri kare, akicaye kuri ya ntebe, agira icyo avuga, muvugishe. Kuko harakuzamuvugisha uvuga ngo sinje kubabarira, sinje byaratinze, oya pfukura, jya ukuraho igitare. Turi ibyaha ikiranure, gira gute, vugurura ibintu, ikuraho igitare. Hasigaye ikintu gitangaje nuko nkuko yari yabisabye, nkuko yari yabibwiye se, ntabwo yari yabisabye, nkuko yari yabiganiriye na se, ati rero data rwose pe nzi ko usanzwe nyumva, kugira ngo bizere. Yegera imva aho bakuye igitare nyine umunuko, umuntu uramaze iminsi 4. Ikintu gitangaje rero, yarararamye yireba, aho kugira ngo arebe mu mva, abwirwa akabakabe wenda nakoreho, ntabwo shakisha. Umunyabushobozi ntabasha no ku mutima warawuza arawitegereza, ntabwo arinda gushakisha,
ntabwo ari gukabakaba no guhindagura no kugira gute. Hari ibyo mwigeze musoma hano se? Ahubwo yariramiye yireba hejuru gusa, areba atari gusenga ahubwo ari guhamagara urimo. Yararamye areba hejuru, areba mu mva ahamagara ngo Lazaro so, umva kuri ka iheruka, kuri ka muri sohoka. Ntabwo yategereje ngo arukurya ibiri remeke ngo ziri imbaraga ziri kubumbabumba, ziri kuzura, ziri gusubizamo umwuka n'inyama n'ibiki byose. Muri zuka byaturumbukanye n'iryo jambo. Amen. Ububasha ndetse avamo azingazinze mu myenda. Aravuga ati rero ntabyo nkora, bari mwebwe muhambure munamurebe niwe cyose. Nguwo ibaza ikiganiro Mariya na Marita bashobora kuba baragiranye na musaza wabo muri uwo mugoroba batari kubundi cyari cyagenze biti. Bamubwira bati wari warapfuye, twe twarahambye harashize iminsi koko. Yumvira urwo rukundo bongeye gukundura uriya mugabo. Muri icyo kiganiro urumva barabiriye ibya nimugoroba. Ushobora kuvuga ati nguki none se uzi ko naherutse sinzi iyo mvuye, sinzi iyo nturutse wapfuye nyine nuko bimeze. Uzi reka da yaraje gira gute twari twarize twavuye twaravuga ngo uzazuka mu gihe runaka sinzi uko cyakoze nyine dufashije kurira, ariko twamaze kumenya ko yarizwaga no kutizera kwacu. None koko ahantu byaturutse nuko yahageze bigira iso. Impamvu rero Lazaro yazutse mu bantu bose agatoranywa ngo wapfuye witwa Lazaro azuke yaraboze, nuko yajyaga gucumbikayo agapakurura Yesu ibimurimo. Amen. Aho Yesu yabitsibye azaza bisure. Yiriwe uvuze ngo iki? Aho Yesu yabitsibye muri wazagaruka sure. Ni gute Lazaro se yaherayo? Yarazaga akacumbika bakamupakurura ibyo banze ahapakira byanze bikunze ntabwo ashobora kumara ngo mu masaha ya nimusi ngo akagenderera babandi bataracumura ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki? Ngo masaha ya nimusi akabagendera akavugana nabo akabiyereka akagira gute. Muzasanga abantu bafite igihe namwe ubwanyu murabizi ku bantu bari muri uku kuri. Hari igihe kigera kumva ibintu birahindutse utari no gusenga. Gasanga ibintu birahindutse kumva uti ko ntari no gusenga, kundi kumva Imana nyikunze, ko ndi kumva hari ukuntu bigeze nyine mu masaha ya nimusi igihe bishakiye. Iraza igasura. Ndazi kavuga ati yewe ikarame. Niba mutabizi rero soma mu ndirimbo ya Salomo. Nkubwire ukuntu bigenda byose bigira isoko. Hari ukuntu iyo bavuze ngo umukwe n'umugeni baba bavuze umuntu w'Imana na Kristo. Kristo ni umukwe, umuntu w'Imana wese, yaba umumama yaba umupapa yaba umuki. Ubwo ni umugeni wa Kristo nyine witeguye kuritaha. Afite uko arimbishwa, afite uko kurwa mu bucocero bw'ibyaha, afite uko yambikwa ikanzu yo gukenerwa kwa Kristo. Afite uko yarahejwe, afite uko yarambagijwe na Mwuka Wera aza kumwemeza kugira ngo amukubamaga, kugira ngo yogoshwe, kugira ngo protokolwe neza, kugira ngo umugeni w'umwami. Ibihumura neza ibyambarwa mu buryo bw'umuka, ibyo bintu birakorwa. Ni bya bindi mwasonye muri Yesaya 66. Abo bonka bakanezezwa n'ibyo bakamera ukuntu. Ibintu rero biratangaje iyo dusomye mu ndirimbo ya Salomo mu gice cya 6 ukuntu uyu mukwe abwira umugeni. Murahasanga ngo kukure nuko umukwe avuga ati mukunzi wanjye uri mwiza nka Tirusa. Nuko maze hepfo ku murongo wa 5 bavuga ngo unkureho amaso yawe kuko binzonga. Kukureba biranzo. Uyu ni Yesu. None urukunda kunda unkureho amaso. Ntago bavuze ngo windeba, ahubwo ni nkaho yavuze ati ni nkaho n'imvugo nyine kinyarwanda kirakennye. Unkuraho amaso kuko kureba biranzonga. Uzi ikintu bivuze? Kundeba cyane, kunkanga amaso cyane, nanjye hari ukuntu bimpindura. Ntago ari ukubuzwa kumureba, ahubwo ni nko kuvuga ngo nushaka kuntumbira cyane bigendane. Uzi icyari kibiteye se? Kukureba biranzonga. Ndetse mwita ngo uri umutoni mu bakobwa. Kandi nubwo yaba ari mukecuru Sara, ari kubwirwa ni umutoni mu bakobwa. Indirimbo ya Salomo irimo uburyo bw'umwuka, ni ibintu bitagaragara bya Kristo n'umuntu we. Ngo kandi bazakwita uhiriwe. Abazakureba, abazakubona bose bazakwita uwahiriwe, kuko amahirwe ugenda yiyumva.
iki ni igisubizo ku kibazo umugeni yahoze abaza. Byaturutse byose bigira isoko kugira ngo Yesu agere ahavugishwa aya magambo. Akuvuga hagutaka turi umukobwa nakunze akakwita uri umugeni wanjye nishimira agataka kavuga uduti dufite amazina tutari no mu Rwanda uduti tumeze ukuntu amavuta ameze ukuntu muzajya mwasoma no mu ndirimbo. Tarusa tuzari biki hari ahantu rero byaturutse. Noneho ahantu byaturutse ngiye kuhagusomera mu gice cya 5. Nababwiye ngo bigira isoko. Hari ahantu biba byaturutse. Nuko rero mu gice cya 5 uhera kuri murongo wa 2 umugeni wenda ni wowe yaba ari wowe ubwo nari nsinziriye. Usinzira ni biki? Andi barasinzira bajya kuryama bapfukamye barambuye amaboko ati ntago nzi ibyo nibyo naguteshutseho Mana amaraso ya Kristo nakureho. Ugasinzira wiyejeje. Umva n'urupfu nubwo rwaza muri iryo joro wagenda amahoro. Amen. Jya wikiranura n'Imana ndetse n'abantu. Nuko ubwo nari nsinziriye ariko umutima wanjye uri maso ukanuye. Bibahora ibyo bintu. Bibaho. Mama yapfuye agatotsi kakanjye hano banza nasinzira ntasinziriye. Ngo n'urugero mbahaye. Kuko nkunda mama cyane. Mama yapfuye. Aramutse avuye mu mwuka agatotsi kakanyiba ubu nasinzira nsinziye. Ariko umutima wawe urimo maso. Umuntu aramutse akubwiye ati rero ejo bizarangira. Umva hari impamvu zatuma usinzira. Uyu rero nawe ubu turabona urugero rw'urukundo. Nari nsinziriye ariko umutima wanjye urimo maso. Numva ijwi ry'umukunzi wanjye biratangiye. Uko duhamagarirwa mu kuri. Numva ijwi ry'umukunzi Imana ihamagara. Nitwumva ijwi ntabwo hari ijwi ryumvikana mu byanditswe, hari ijwi ryumvikana mu bibwirizwa nk'ibi, hari ijwi ryumvikana kumva indirimbira kuje ko bitari kwindirimbira amfashije, hari ijwi ryumvikana ku iby'Imana ari ko bitari kw'icyarimo kiranyigishije. Imana ivugira no mutima n'amarega mu bwenge yagoye kuvuga ariko nanone ukongera ukumva ugasogongezwa ku rukundo rw'Imana. Niwegera nusogongera ukumva wegere. Nuko uyu mukunzi uyu mugeni amaze kumva kandi yarasinzira umutima uri maso ngo nuko yumva ijwi ry'umukunzi we rimubwira ngo nkingurira. Kandi uyu Yesu uvuze ngo nkingurira ntabwo arahita aza umugeni koko yarakinguye nkuko abyumvise iryo jwi ndarizina ry'umukunzi ntazijya imbere se ko twumvise kandi zizi ijwi rye. None turumvise ngo nkingurira kandi mwibuke amagambo abwirwa Laodikiya y'akazu yaze nukingura ndinjira wawe dusangire. Nuko umugeni arakingura akinguye ashaka uwo mukunzi agira gute? Aramubura. Mva icyo Imana ikora. Imana ishobora kukwihisha kugira ngo igwize rwinshi muri wowe. Burya uko usabye Imana usabye Imana ikaguhereza wasaba ikaguhereza. Ibyo bintu sinzi ukuntu sinzi amaherezo yabyo. Ahubwo bishaka kugira ngo kugwize imico ikugwirize kuyimenya, kugwirize kuyikunda, kugwirize kugira ngo bigukuze. Ubu ushobora kuba akana kangana gutya kaba afite n'amani ntiyarapfuye. Ngenza aho wakiri akana gato ariko karakanya kagaheburayo kazi kagotomeye kukuri biramaze. Ibyo rero nuko neza kinguye aramubura. Yarasubiye araryama se niye mwarahasomye. Umugeni arakinguye ngo rebe icyo umukunzi we ari kumushakira none aramubuza. Ntabwo yasubiye mu nzu ahubwo yarashakashatse. Yaratangira arashaka ariko hari akantu nasomye muri bugero kuvuga ngo umutima unshigukamo. Arashakashaka aramubura ariko umutima umushigukamo nibwo yagenda mu midugudu aravuga ati ahumana n'abakobwa b'i Yerusalemu baramumarira iki? Yerusalemu ya none mu matamwe n'ubana bayo n'Abagalatiya 4:21. Yemwe abakobwa b'i Yerusalemu mwe nta mukunzi ariko se baramuzi ko ari n'umukunzi. Atangiye kuvuga ahubwo barahamukubitiye baramutuka. Niko byagenze. Uwo mukunzi uvuga tutazi harya ubundi arusha abandi iki? Wavuze abandi uwo mukunzi wajyana mukunzi nyamuneka ntawe mwamboneye erega nini munamu ntiyita ku bitutsi nimunamumbonera mumubwira ko rwamuzonze. Amen.
ibyo bintu ari kuzana ariko si we, ahubwo hari ukuntu byagenze umutima wamushigutsemo, turagakunda Imana dutyo, maze uzarebe ko tutazarukambakamba. Niyo mpamvu Imana ihamagara abantu bakiri mu Egiputa, hagati ya Egiputa na Kanani igategamo inyanja itukura, ntishyiremo ubwato, ikabwita ngo kwizera. bagenda bambukira mu kwizera, nibagera mu butayu bakabura ibyo barya, biraboneka kuba kwizera. Ikizuba nikiva barabona igisubizo kuba kwizera, ndetse Imana itegamo n'ikindi kigezi cyitwa Yorodani yo isheze kurushaho. Bavuga ati ni kuba kwizera, igihugu nabahaye ni kuba kwizera. Reka dukurikirana aka kantu. Kwizera buriya urizera, utabeshya urizera. Inguya nasemaga mvuga ngo iyo wihamije kwizera urakubura, abo ukwiriye kujya ubyibaza ko bitari kubura ndizera ra mu bwato ngewe nkabona umuraburaje, yego nyine nasinze turi kumubona mu bwato burageweho nari bigenze gute mu gihe uwo kwizerwa yararaho bahushijeho gatoya. Uwo kwizerwa yararaho yasinzira, bagomba kumwubarara mu mugongo bakavuga ati n'uyu arega yaramye n'amazi, arega niyo waturemye, se wana dutoye se turi intumwa ze, turagapfurwa pfuye aragapfurwa n'ibintu iyo byomatana bikaba mahwi, ngo umuraba agomba kuza ugaca no hejuru, bwato bukagendera hasi ku musenyi bukuburuka bukagera ku nkombe, bitewe n'ijambo rye byavuzwe mbere bagendeyeho ngo tujye hakurya. Rirapfa se, rirakurwaho n'iki, riracimburwa n'iki iryo jambo yavuze. Niba atabeshya habeshya Satani. None umunyakuri yamaze kuvuga yabumbye umunwa, ni gute icyo yavuze kitari bube? Ngiki cyagombaga kuzimya umurawo. Satani n'amazi n'imiyaga byagombaga gutera bakagundira umugo bakamukira. Ubwato bwa mbere bari kumwe nabwo ntibabimenya, bareba igiti n'umuyaga, bahanze amaso. Ibi bitwigisha ngo ntugahanga amaso ibigeragezo, ahubwo jya uhanga amaso ubitsinda. Kuko umukristo wanga ibigeragezo ntabwo yaritaha. Uzasome Yakobo igice cya mbere. Nimureke ibibagerageza nyine biza, ariko nyine yego ibisitazo bizana zabona ishyano, ariko niba Imana ibyemeye ngo nta kintu Imana ishobora kwemera kukigeraho itagipimye, ifite umunzani bipima kuvuga ngo aka gahungu n'aka gakobwa karanesha, nanyisungane aranesha. Ibyo rero iyo pfukamye ukambaza ukicira bugufi ukatega amaboko, Imana iguha imbaraga zo kwambukanya igikombe. Yesu ashimwe. Byose bigira isoko. Ariko mwuka akimara kunyigisha iki kintu navuze ni tukagundira umugongo we, amazi tukayumva akanyura hejuru, tukayumva iki cyato kikizunguza tukumva cyaducuritse, ariko ukabakabye ukumva ukumukoraho, byakongerera imbaraga. Uriya mudamu wagiye gukabaka ngo akora ku nshunda yatamufatisha, ntabwo byari bishoboke. Iyo mamubyiga akabura uko afataho, kwizera ko ari ubwo arukeko, nta kindi yabukora. Nahise nigishwa kwizana, ariko Mana we twari bwubarare, buri wese agakozaho urutoki. Yego twari 12, 11, ariko buri wese agakozaho urutoki tukubara tukumva niwe turi kumwe. Ibizi nta kazi kabyo, umuyaga nta kazi ka, inyanja nta kazi ka, n'ubundi yaratuguze turaba tugenze uko sha. Yebaba we umva, byari bube amata yagomba kubyara amavuta. Neza igihugu cy'amata n'ubuki muri we. Ntabwo ari bura rero abantu bategereje bizaza, ariko hari ibizabyara abanje. Hari integuza yabyo. Ushobora kumva igihugu cy'amata n'ubuki ukiri mu isi. Uzasoma agatabo k'umugenzi, igihugu beura abo byarangiye bo. Uzumva ibyo bumvise, amahumbezi, imbuto murye, muruhuke, ibikombe, harya urugendo rwanyu rwagenze, kandi ntibaragera iyo bajya. Bageze mu gihugu beura, bageze mu misozi y'igikundiro, ndetse hari n'amazu yubakiwe abagenzi, hari n'amariba yashyizwe ku kayira aho abananiwe, aho kugira ngo bapfe cyangwa se bahagagararire, ahubwo nyir'ururembo yashyizeho ibihembo. Umugabo washyizeho amarobine, umugabo agatera imbuto, umugabo agashyiraho abakumirizi n'abamutabazi n'abande, abo bose abamarayika biki byose n'abafite inkota. Urabona ngo umukristo arabohwa neza. Porowoni yamurangije neza, ari mu kintu kimeze nk'igisupaneti, marayika agatabara akaza n'inkota agakozaho agatungaho kigasha. Navuze nti rero Mana, niba ari kuri utabara abantu bawe, Satani aratsinzwe. Byarantangaje gatabo k'umugenzi, ngo ntibabaye habajye ahubwo nitwe. Byarantangaje ho mbona none hari naho umukristo neza yagiye neza ajya no mu kizu cya Porowoni, mu gihome cy'ishidikanya Mana.
arafungiranwa burundu n'inzugi zikubitwaho, igihanda gitangira kwivuga tuzabica uyu munsi n'uyu, kikivuga ibyo cyishakiye, ariko abandi bakibuka ukuntu byagenze, ukuntu bigeze gusabana n'Imana, ariko ko turapfuye birarangiye, bumva rwose, ariko se bakagarura akiringiro, umwe agakomeza mugenzi we, burya babiri barutuma, umwe agakomeza mugenzi, ariko rero umva bakaganira, ariko ubwo bigiye kugira isoko, gukira kwabo Imana yabaretse, ntabwo nabo ntibazi, iminsi iragiye, mwibuka iminsi bamaze, ariko hari ahantu bigiye guturuka, bari batinze, bari batindije, nibo bagomba kugira, baraganira, baraganira, kugeza ubwo cyaboheje ngo biyahure, baranga bati ni icyaha, batangira kwibuka, kugeza ubwo hirya gatoya, ibyo baganiriye byatumye akorora ate, mu gukoraho gusa, haleluya, mu gukoraho gusa neza aba yumva yakoze ku rufunguruzo, uru rufunguruzo y'amasezerano, hari nayo wibagiwe, y'amasezerano nushaka uzayakureho ivumbi, kuko Imana ntabwo ijya yisubiza ijambo yakubwiye, kuko ni Imana, ni umugabo ukomeye udashobora kwisubiza icyo yaguhaye, keretse wowe ugitaye ugatabukorosa itaka, ariko yo ntishobora kukisubiza. Niba yarakubwiye ngo nza, sinzi ibindi gerekaho, buri wese imubwira ku giti cye, nza gahungu gakobwa karame nza. Iyo abantu batangiye muri uku kuri bifite ibintu ibabwira, ni byitwa ibibitsanyo, ubwo rero ntabwo ibyisubiza, wowe jya uhanagura ukuraho ivumbi, ariko wa mugani nibutse ko wambwiye kuza, wowe ubwawe nyine ubyishyire gutyo, hanyuma kuko niyo mpamvu Yesu abwira ngo genda bikubere uko wizereye, ukwizera ni ukwawe niko kugukomorera ibyaha. Iki cyatumye rero umukristo na bagenzi be bakomeza urugendo, bituma no kuri uriya munsi cyarantangaje cyane, bari buvemo gute kandi bagoswe, ndetse bashyiriweho n'umunsi wo guhorahozwa. Kiratangaje cyane ukuntu Imana ikunda abantu, nanjye ubwanjye nkanura amaso ngayo nibaza nti uru ni urukundo ukunda umunyabyaha, cyangwa Imana ikansubiza ngo nkunda umunyabyaha ariko nkanga icyaha, kandi ifite umuriro ukongora ibyaha, kubihannye n'umutima umenetse irabikora rwose, nkiza imitima imenetse. Biratangaje aho amaze kubona urufunguruzo y'amasezerano yawe, abasha gukura ahantu mu rwobo rw'ikuzimu, ukavuga uti ni rimwe, urufunguruzo rwonyine rumwe gusa rwahagije gufungura inzugi zose za gihanda. Baragerageza funguzo kubita mu rugi, bwa mbere biremera, ubwa kabiri biremera, ariko rwo kwiremba ngo rurananirana, bigira isoko bituruka, barakome kucyari gukomeza bakagerageza kugira bafungure bave, kuko ntibari gushaka ahantu bari, ntabwo uri gushaka ahantu uri ngo amareka kwifashirize, ntibari gushaka ahantu bari, niyo mpamvu uri kugerageza tubona ducitse iki kintu naho hejuru bateranye bagennye, ntibakomeza kugira ubushake, rero natwe turasuka amavuta. Barakomeje kugeza ubwo bagiye kubona icyugi cyo ku irembo kirakaka, gihanda arabyumva. Ntabwo nzabura kubivuga ibi bintu, wenda isi yose izabyumve, kubera ko n'ubundi niba igihanda cyarageze naho cyumva ko bagicitse kikaza kiruka, ntabwo bagomba kwiruka ngo bagisige. Icyo ni icyambere, kizi kwiruka kubarusha. Bari bukire bate rero? Bari bukizwe n'iki? Imana yabonye yuko kigiye noneho no kubasubizamo kikanabahorahoza, ikigusha igicuri. Mwayihwanya nande? Muzayibeshyera ikindi. Irabakunda? Nawe iragukunda? Uzayibeshyera ikindi. Ntabwo babayeho ngo ni wowe. Izakurwanirira paka ari wowe usezeye ubugingo wahawe. Uzumva uzihitiramo ku munota nyuma nibwo Imana izakubura ntako itagize. Ariko nawe niba uvuga uti nyewe Satani simushaka ngo tujye twatuza akanwa kacu tubivuge, Satani nawe abyumva ajya tuva inyuma. Tujye tuza akanwa kacu ni mu Baroma igice cyatuma aravuga ngo ni watuza akanwa nzahera kubyuvuze bikora. Kuko Imana ijya guca urubanza kuko imanza itabera, ibwira Satani ngo ntiyahoze byivugira ntabwo ubibona. Kuko no muri Malakiya 3 handitswe ngo iyo umuntu agize icyo avuga, Imana ibwira marayika ngo andika. Na kirara kivuze andika, arasabye andika, arahimbaje andika, tukandikisha, Imana ikaza ikabitsindisha Satani ati dore impamvu uyu muntu ari uwanjye. Tujye tubigwiza, reka tujye tugwiza, tujye tugira ayo mazimwe. Imawusi witwa Kiropano mugenzi we
ubwo nyine Yesu yazutse ntibabimenye n'icyo byose yabonekeye abantu, cyo kuzi nyine Mariya we hari ukuntu byagenze ibyo murabizi, haragenda abivuga ntibanabyizera neza, usubiyeyo nka Petero abona imyenda gusa, ntabwo bari bangajya kwizera. Umwe bahuye banaravugana, ariko Petero acyuye imyenda gusa. Siko mubisoma se? Burare Petero ashobora kwirata ati yakagombye kwicira bugufi nawe akagira isoko y'amarira muri buriya guhogora kwa Mariya niko kwazanye Yesu. Kanigendere cyo kanyereke guhogora kwa Mariya kwatumye Yesu agira hagarukira araza baravuga. None se ko umubyeyi mu bigaragara atari ku mwana ngo ahogore, niyo uri gukaranga ubuteruyeho kugira ngo banze ujye kureba, ndabeshye se? Apfa kuba arize bikagukoramo. Ku Mana rero abarusha, iyo yaravuze ngo ababyeyi babasha no kwibagirwa ko jyeweho ndabarusha. Niyo mpamvu rero Mariya yaravuze ati yemwe mama nta kubyitaho kana abamarayika babi nta kubyitaho, niyo byitaho marayika ati ngewe ngo ki nyine yazutse uri gushakira ubuzima bapfuye abiramaze ndamushaka. Yazutse biramaze nge ndamushaka. Cyangwa mwamuhishe? Oya, ahubwo tuzi ko ndamushaka nyine ndamushaka. Aha, ko twakubwiye se ndamushaka tuzabaze Mariya ngo wari bubihereze irandirimba itarangira, kandi ngo bivuganye ibirira n'ibiki byose umva pe. Ariko yari yamukore ubaye byinshi akunda cyane, yari yamukoreye ibintu akabatoye pe. Iki kinyibutsa ukuntu Imana tugereranije. Ubundi Orupa yarabyumvise aravuga ati ariko se wa mugani, kuko mukecuru yarababwiye ati mva rero bakobwa bandi naracuze muri abapfakazi, mwarapfushije nyine abahungu barahambwe, tuvuka turi abapfakazi nta mugabo nyamugabo dufite. Orupa afite abari gushushanya na Rusi afite abandi ari gushushanya, bigira iso amaherezo ya Orupa urana yahe, ariko yumviye inama nyirabuko ati dore nta wundi muzamubona he, dore birarangiye nta wundi mugabo nzashaka, n'ibyo ibyiza abana banjye rwose pe, icyiza rwose reka mbagira inama mwakwigendera nkicira hano nkicira aha. Orupa bitekereza ati kandi koko wamugana ko napfakaye byarangiye, umukecuru ndi kumukurikirana iki yicira. None se wowe nibiki nyine areka ngo usubiriremo ntabwo byumvise. None se ko nyine urabona nta wundi muntu nzabyara ngo wenda mbazaba umugabo ni umva umukecuru, rekeraho ashyiraho noneho we no kumwita ndakwinginze kora nk'undi mukobwa ukabikora, ndakwinginze winyinginga. Icyitwa kunyinginga hagarika, stop. Umukecuru arumirwa ubwo ati dore impamvu utongera kunyinginga ahubwo reka nze nkubwire impamvu. Imana yawe izaba iyanjye, imibereho uzabaho nzabaho iye, wakena wakira ni gutyo nemeye. Si n'ibyo gusa, tangita ngo nduwaha hafi n'urupfu uzapfa nzarupfi, aho uzahambwa bazahampa. Umva yahise ace uko niko twabwiwe. Niba dushaka gukurikira ukuri n'Imana tugomba kumera nk'uko Rusi byagenze. Icyo Rusi cyamubyariye kuba umwamikazi, atabizi arabanza bumuhumbyi atabizi. Imana yamuteganirije ikintu atazi. Imana ibyandikisha ngo tujye tuyiringira gutyo tuyizere gutyo. Niba tuzi ko ari papa kandi kaba na mama, reka turugusabwa kwizera gusa, kandi byose kubyira isoko. Umva ahantu byaturutse, kunamba kuri nyirabukwe nitunamba kuri Yesu tuzagirwa abamikazi. Nicyo bivuze. Abantu rero bajyaga Emawusi twabumvise n'ubundi nabo ubwabo uko turakagenda twizimurira ibya Yesu, bagendaga bavuga ibya Yesu ntibari bazi ukuntu byagenze. Ariko noneho ikintu gitangaje ni uko ngo bagiye urugendo rw'amasaha 2 n'igice, niko byanditswe. Urugendo rw'amasaha 2 n'igice nk'uko byanditswe muri Luka 22:13. Urugendo ni rurerure badahusha ngo bavuge ikindi bari barabimenyereye. Noneho Yesu azanwa n'ibyo biganiro, batamuzi ko ari we. Aravuga ati ariko ubundi rwose namwe mutimize kwizera. Ese ubundi abasubiriramo ibyanditswe, bongera bakirigitwa hahandi bariraga, barongera baraharira ngo birabanyura. Ari nayo mpamvu bamuhase ngo ngwino ntuducike, ngwino ntuducike, ngo baramuhata. Handitswe ngo baramuhata ngo aze babane rwose nta kuntu
waducika kandi wari kudusobanurira neza, ntabwo bikwiriye kubaho. Ibyo mwumvise byari bikwiriye kubaho, nabo koko bumva byari bikwiriye kubaho, baributswa, noneho bituma rwose baryoherwa, bumva bibakozemo, baravuga bati rwose none umva ngo tujyane cyo gucumbika, barajyana, aremera barajyana, bumva bagize umugisha, aho bariraga bumva baratangiye bagiye gukomeza kurya. Niba abantu bajya bafashwa n'iby'umwuka bakabikunda, n'ubundi hazongerwaho ibindi. Kwa Gayo barahirwa, bahorana ibiryoshye, ni kuri Saramanje. Abantu barya iby'Imana bigira ubwo bibaryohera, umuntu w'imbere akarya kandi rwose pe akumva hari ukuntu afashijwe, hari ukuntu bigenze, hari ukuntu ariye. Nabo ubwabo iryo funguro babanje kurya, haje iry'ibigaragara, ry'ibitagaragara batangiye kurya. Niyo mpamvu Yesu yaje amanyura umukati nk'uko arasanzwe bikora, nuko arawushimira, arabahereza, amaso yabo ahumukira kumwitegereza. Babona ni wa wundi ibyishimo n'umunezero byatumye azimirira muri bo. Baratwandikira ngo nuko arabura, yagenewe kubura cyangwa yagenewe hano, cyangwa yitahira urusengero. Inzu zari zuzuye kandi zirimbishijwe. Ngo arabu baramugendanye, kuko n'ubundi bajyanye ubwo buhamya, ntabwo babiriye, barahagurutse baragenda, Yesu natwe mu uburenganzira tubuvuge, ntabwo ari Mariya gusa ahubwo natwe. Kandi barushije intumwa. Bacyopa baragenda bavuga tuzi ukuntu byagenze, twamubonye n'amaso twasangiye, yimanyaguye, yabikoze kwa kundi yasanzwe bikora. Bahavugiye kimeze nk'icyongereza, barabivuze, batoma barumirwa, nabo bagaragaye nk'abatizera. Batoma ibigira isoko byari biturutse ku kirero, bagiye bazimura ibye amasaha 2 n'igice. Ariko se niko bikugendekera mu kazi uba urimo? Niko bikugendekera? Nawe ubitindamo kugira ngo uzane imbyiro, igiti kigwiraho gihengamiye. Ubitindamo ibya Yesu kugira ngo ufatwe nabyo. Ese byadufata? Nawe ari hano arabizi, ni nyirabyo. Wafatwa ute utabijyamo? Niba ubijyamo n'ubwo wabijyanamo ubuswa, ariko umufasha azaza. Ruzira bwo bazazaza n'ubuhiri, igihanda cyose azagikata umutwe. Icyangombwa ni uko birimo ukuri ko ntabwo Imana iziza umuntu ubwenge buke, ntabwo Imana iziza ubuswa bwe, ntabwo njukondi ubu njukondi nta kindi cyankiza, ndokoresha amaraso yawe. Imana yemera tukaza uko turi mu buswa bwacu, ntabwo byigwa mu mashuri. Ngo zukuri icyo mfa no kwemera ibyaha byawe kandi ukifuza kubikizwa. Biratangaje, Imana ishimwe cyane. Bigira isoko, byagize isoko. Abimawusi biturukaho, ni mu kiganiro batinzemo, ni mu kiganiro cy'ibya Yesu batinzemo, bongera kubona umugisha w'Imana. Turaza gusoreza ku magambo akomeye. Iyo Kristo Yesu atweretse umugisha atanga, biba bidusigariye natwe, bidutera gusenga no kumwisunga, kandi tugasaba Imana kwizera kugira ngo twakirizwe. Mwiriwe, si wowe ushaka kumenya kwizera se, kugira ngo ibintu byose bigire isoko? Imana itubwira ibintu biriho kandi bidahari ngo bizabeho kuko wabyizeye, kandi bizabeshweho nuko yabivuze. Ijambo ryayo rirahenze, rihwanye nayo ubwayo. Icyo nicyo gituma turi nambaho, n'abantu bazari nambaho. Kandi koko niyo mpamvu bagiye mu rwobo rw'intare zigafunga, kuko ntibishatse. Niyo mpamvu bagiye bacanirwa imiriro irazima, kandi iri kwaka ntiyabakoraho kuko itabishaka. Niyo mpamvu icyo wagirwa cyose na Satani cyo yategura cyose ntigishoboka kuko umuntu ufite kwizera. Si uko tutasinzira, ariko keretse ibyemeye. Urasabwa kwizera. Kwizera ni ukubwirwa ngo nyura aha kandi hari igikuta. Muzasuzume mu by'Imana itubwira, muzasanga bimeze bityo. Kwizera ni ukutubwira ngo genda kandi nta nzira ihari. Siko byagenze? Hirya no hino n'ibisozi, imbere hari inyanja. Kwizera, niba ushaka kwiga kwizera ni ibintu uzasoma Imana ivuga ngo umva byaba ibyawe, nurambura ukuboko kwizera bikaba ibyawe ukabyakira. Kwizera ni ibintu uzajya usoma, ntubishyire muri rusange kuvuga uti ibi ni ibyanjye mu izina rya Gitare. Jya ubyishyiraho kandi ubyitongera, umutongero uzagufata. We kujya uvuga ngo abandi bo harega muransegere, erega jyewe sinzi niba nzanajyayo. Koko Satani yabyumvise, abwira abadayimoni ngo muze dukoreshe anniversaire.
akumva ko bamuboneye hafi. Kwizera gutuma tubyina insinzi tutaragera ahantu turwanira ku bw'icyo twabwiwe n'Imana, nka Yehoshafati. Umuntu urajya gushyiraho korari y'indirimbo ngo baririmbe zo kunesha kandi atarahura nabo barwana, kubera ko uyu muteka ngo arahanuye ngo aravuze ngo baranesheje. Kwizera ni ukutwizeza ibintu byabereye ku musata kuvuga uti nanjye sinabicikana. Kwizera uko umva, umunsi umwe nagiye nizeye ko ndi umuntu w'Imana, iyo bigwiriye rero ibyo bintu ushobora kuvuga uti nanjye njya bitekereza, cyangwa se iyo muri we hagwiriyemo ko uri umuntu w'Imana. Ariko mu nyumvire kandi kubanza kuvuga iyo hageze gute, iyo kuba umuntu w'Imana bigwiriye, ntabwo muri kubyumva. Hari urugero biriho, bishobora kuba biri kuri 20%, cyangwa se 40%, ariko ugize amahirwe bikegera kuri 90%. Iyo kwiyumva uri umuntu w'Imana bigwiriye no kwizera gukora imirimo. Ntabwo mbabwiye uko bigenda cyangwa se abo byabayeho cyangwa se uko byagiye icyo kintu kikabaho, namwe muzabyibonera, muzajya mubyiyumvira. Imana ikora ibitangaje, ikora ibikomeye. Iyo wizeye cyane ukora ibikomeye cyane. Imbaraga z'Imana zikwiriye kwizerwa, kandi Imana pe ikora ibitangaje byayo, none Imana ikigaragaza ikanihishura. Kwizera kwinshi gutuma Imana ivuga, kwizera kwinshi gutuma Imana ikora, kwizera kwinshi gutuma Imana ikwiyereka, kwizera kwinshi gutuma twitwa bamuhabwa buntu bwinshi, kwizera kwinshi kuducagagurira imisozi ikabibiko bikombe, kwizera kwinshi kutwahuranya ubutayu bukaba ibidendezi, kwizera kwinshi gutanga igisubizo cy'ibibazo byari biri. Kwizera turasabwa kwizera kugira ngo byose bigire isoko, bigira aho bituruka, bizaturuka mu kwizera twagize. Reka rero kwizera Imana itubwira, reka twe kutizera, tubisabe Imana kwizera idukize kutizera. Imana idufashe kugira ngo buri muntu wese uri hano yongere kwisabira Imana rwose icyo dukomeza kubwirwa n'Umwami kijyanye no kwizera guturuka ku Mana tutazi, tutarosa, ikutumanurire kugira ngo kudushoboze, kuducishe aho abagabo 1000 bataca. Ngira ngo twabyumvise bya Samusoni, naratangaye cyane. Ahantu hari irimbi rya Samusoni bamuteguriye niho hateganirijwe amarimbi y'abagabo 1000. Imana ikurikirana abantu bayo. Ngewe iyo niga iby'abantu b'Imana ntago ndeba wenda nk'ibyo bakosheje cyangwa se ndeba ikintu kibasha kumfasha. Kuko nibaza impamvu yagiye guhakura ubuki mu ntare. Imana irambwira ngo umurezi wanyu Satani wivuga nk'intare, iyo ntare aho yitimuriye, aho utsindiye ikigeragezo, aho utsindiye ingeso runaka, iyo ntare zayihakuramo ubuki. Byatumye rwose ntangira Imana ikurikirana abantu bayo kugeza naho aho bamuhambiriye, naho bamujyanye mu kibaya bagiye kumwikiramo. Imana irahengereza, Imana irateganya, Imana irategura. Bugitegura ibintu utazi uzabimenya igeze mu ijuru. Igutegurira imitego myinshi. Ubwo uyu ni umunaziri wiyeguriye Imana. Ni uweguriwe Imana, nawe arabizi, yarabizi ko ari umunaziri wa Mungu. Naho nijye ubitekereza gutya ibihe bizajya byizana. Buriya rero hari ibihe tudakurura. Byonyine kwibuka ko uri umuntu w'Imana arimanura imvura. Kubyibuka ukabigendana mu modoka, ukabigendana mu nzira, ukabigendana ukumva umuntu w'Imana, ukumva uratetesha, ushobora bimanura imvura ikagwa, imbuto zikamera. Biratangaje kuba Samusoni aho yitwa Irehi, aho barahageze neza basunikira, aho barigendera, abahiburayo barigendera neza, abayuda baragenda, hanyuma abafilisitiya barabonesheje, baragota, baraza barahurura. Kiratangaje uko bari guhurura bakandagira icyasaya. Ni gute njye nabajije marayika ngo ni gute inyamaswa zariye inyama z'indogobe zikarya n'amagufa zigasigaza urwasaya? Numva ndi gusobanukirwa ngo Imana ireba ibiri hirya kure cyane. Yabonye ko ahantu bashobora kuzahazana umuntu wayo, kandi agakiza ka Samusoni kari ku rugo rwasaya. Ni gute bari kurukandagira bakabona n'ibyisigazwa by'inyamaswa zariye, noneho bikagira ubwo nta nkoni baboshye, nta buye ntiyabona shwi, ahubwo bazanye ibyiciro byo kumwicisha. Ni gute, mva nagitekerejeho, ni gute irimbi ry'umuntu umwe rigiye kuba irimbi ry'abagabo 1000? Iyi Mana dusenga iri hano iri kubyumva, iyi Mana idukurikiranye irakadukurikirana. Iyi Mana iraryoshye. Hari aho igera ikaryoha karusha ubuki, ni Zaburi 19 ari kuvuga. Hari ugira ukavuga uti Imana byiteka ryo
byose nzaba umuntu wawe uzijyanira ugenza uko ushaka. Ntabwo turi kumubara abana bawe abo kwa Yefuta gusa n'ibiki nawe hari aho wagera uko tumva birenze ubuki nanjye n'ibyiteka ryo byose. Ibyo biri kuza byo muri kumva biri gutumuka by'ubuhano nta nicyo bigutwa. Iyo wageze mu ruryohero, iyo wageze mu muzingo uri guhakura amva n'iby'ubuhano umuntu wese zino gihe tanditswe mu gitabo cy'ubugingo azahira ni hahandi. Ahubwo ibyo biri gutuma ryandikwa ubwo buryohe kuko tubisogongerera mu isi tukazabikomereza hariya. Ibyo nibyo bikuremo ukuntu kumva urukundo guhita mu bintu nta kintu ushobora. Byatumye abagabo 1000 bagiye guhambwa mu mva ya Samusoni. Ikigufa bari gukandagira, abantu bari gukina n'ukuri bagiye bakumva bakabati byose bakumva ngo inama umugabo bakabifata amadini akabifata ko bishakiye akagira gutukuri bagakandagira tazi ko ari urwasaya. Samusoni aho bamugejeje ibaze tuzabaza abamarayika. None Samusoni ni gute igufa se hano urutaye hano mu mbuga Samusoni kuki bamuhagaritse aho ikigufa kiri? Haleluya, amen. Hari ibanga ry'Imana ntabwo ibapfusha ubusa. Nushaka kubyumva cyangwa se urorere nzi ko Imana idapfusha abantu bayo ubusa. Ni gute bamuhagaritse aho ikigufa kiri? Kuki batamuhagaritse hano ngo batsotso? Nta kindi rafite cyo kurwanisha. Ariko Imana rero biteguye ati umva nzagukurikirana naragukunze ruhoraho naho bazagusunikira bagiye kuyakurikira uzahasanga rwose rw'indogobe. Ariko koko hari ibintu kira utazi uburyo ukizemo. Ariko hari ibintu byinshi Imana ikora utayibonera ibihembo utayibonera. None yibaza umuhungu rwose pe baziritse aho ngaho ahagaze ku kigufa ariko kumva ari gukandagira ikintu akabona baramugose baje n'ubundi ari gusenga ati Imana rero ubugingo bwanjye bwakire kumva ari gukandagira ikintu. Amen. Ubwo tindi kubona baje banangezeho nakundi nabigenza kumva ari gukandagira ikintu. Amen. Kandi ikintu wabona ndi kubona baje rwose ndi kubona Imana akira ubugingo ariko iki kintu. Amen. Ntabwo atari kubuwandi wa mugani yajunguje rimwe gusa. Ni gute ntabwo ari icumu nta nubwo ni inkota nta nubwo ni Imana ibi bibaraga byayo kuri wowe. Imana ibibaraga byayo bikurinze bikugose. Niyo mpamvu Elisa yavuze ngo icyo giha ngo twagoswe ingabo ni nyinshi. Elisa yeazi we ukeneye amasengesho ahubwo papa muhumura amaso arebe izindi nzi agiye guhumura amaso yumva atewe ubwoba nazo kurusha zazindi. Ubwo rero nawe ubwawe utambeshye nawe ubwawe ufite ubuhamya uko byagiye bigenda. Ikigufa koko kigufa rwasaya aruneshesha abagabo 1000 nawe arumirwa cyo koza aratagangara umva yaragiye no kuhapfira. Nyumva uko Imana ikurikirana umuntu wayo nawe nimusoma muzasanga yaragiye kuhapfira kubera umwuma. Nuko aravuga ati rwose Mana yo umwuma noneho uranjyanye agiye kwirambika mu izo ntumbi ngo agagare. Nuko isoko ngo dudubiza. Amen. Isoko ihita iboneka aho hantu noneho aravuga ati iyi ni hakoro. Amen. N'iriba ry'uwasenze n'iriba ry'uwanishe uranyumvise aranywa arahembuka abaho atahana insinzi. Amen. Bigira isoko. Ibintu byose bigira isoko bizakugirira isoko. Ibyiza uzabona bizaba bitewe nawe. Ibibi uzabona bitewe nawe. Bitangirire ni we fondasiyo yabyo. Byibuze niba uri umuntu ukunda gupfukama cyane uteze amaboko bizazana ingaruka nziza. Rima umushike gusa ucoca amasinde. Wowe rima gusa. Wowe nutangira kwitoza kuvuga uti hari ikintu ngiye kurushaho gukora. Amasengesho yanjye ngiye kuyongera ngiye kongera guhuguka nawe byishyiremo gira akanyabuga nk'uko Uwiteka bigusaba hanyuma urebe ikintu uzasaruramo. Bigira isoko byagiye bigira isoko ni kuri bariya nabo barabihirimbaniye baripfukamangira kugeza ubwo neza igisubizo cyagiye kiza bakumva umusaruro w'ukuntu byagenze. Reka rero natwe Imana itazadupfusha ubuse dukunze urukundo ruhora. Amasezerano yacu aracyahari. Satani natoke mu izina rya Yesu. Amasezerano yawe aracyahari ni special ahubwo yakurikirane. Hanyuma rwose pe ntugahebe ubugingo buhoraho ntukabuhebe. Urufunguruzo rufite naho ibyo byabiko bikomeye n'ikikwirukaho izakigusha igicuri kugira ngo izina rya Kristo rihabwe icyubahiro. Nubwo waba uri umwe yagomba kugupfira nkanswe amaraso ya Kristo ye kudupfana ubusa reka tuyacuruzemo byose tubone urwunguko mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze mugaba w'ingabo izina ryawe ryererezwe.
ntacyo turi cyo ariko uri umugabo. Intare y'umuryango wa Yuda wanesheje, neshereza imitima yacu. Ngiyo iri imbere yawe nta mutima ukunaniye. None rero turakwitongereye. Uri papa kandi uri mama, uri byose. Ubugingo urabudufitiye mu biganza, urohe mu mitima yacu. Nuko rero ngiyi rwose uyitegeke, kandi imbaraga z'umwuka wera wasezeranije zongere rwose guhabwa abakobwa n'abahungu bawe. Iri jambo reka ryongere kuba urubuto uryuhize imvura yawe. Reka tukugirireho umugisha uyu munsi, kandi tuhafatire ibyemezo. Turi abawe by'iteka ryose, nk'uko nawe uri uwacu. Warabivuze kandi ushyiraho indahiro, warakoze Mana. Twaratwara burundu, nuko wibonere ibitambo by'imitima imenetse, kandi igitambo cya Kristo turemeye ni icyacu Mwami Imana. Reka amacuho yose n'ibidatunganye amaraso ya Kristo atwikire, kuko usabye ahabwa. Ugirira iryo jambo ryawe, kandi rwose mubyeyi uvugururiye imitima, nuko uyuzuze gukiranuka, ubwoba no kutizera ubitsembeho. Mana isubirisha umuriro, utubatirisha umuriro. Ngiyo imitima ntabwo ikunaniye, ntawe waremeye gupfa, ntawe wemereye gutakara, ahubwo rwose nk'abana b'ibirara abatahutse, dore rwose ubahaze ubuntu bwawe. Kandi rwose Mwami Imana, ndakwinginze ngo Umwuka Wera abituvugire neza, kugira neza kwawe kongere kuzura ubugingo bwacu mu izina rya Yesu.